Ijambo ry'umunsi, kubaha Imana, inzira binyuramo, igice cya kabiri. Kugira ngo usobanukirwe neza ibi, soma mu Baheburayo igice cya 5 uhereye ku murongo wa 7 kugeza ku murongo wa 9. Mu gihe cy'urugendo rurerure ndetse no mu nzira tunyuzemo bwa mbere, dutangira kwibaza niba turi guca mu nzira za nyazo. Gukurikiza iby'Imana ishaka, hari igihe bishobora kuba nk'ibi ngibi neza. Imana nibyo kuko itwereka ibintu yifuza, ariko kandi inzira zo kubigeraho ntabwo buri gihe ziba zoroshye, kubera yuko nk'umuntu ushobora kuvunika cyane. Kwiga kubaha Imana rero bisaba kwihangana ndetse no kubinyuramo byose, nubwo inzira z'abatari nziza nk'uko ubyifuza. Ubwo tuzaba turi kunyura muri uru rugendo, dushobora kwiyumva nk'abashenguwe, kuko buri gihe uko tuba twifuza ibintu atari ko bizaba biri kugenda. Twebwe rero nk'abana b'urumuri tugomba kuba twiteguye buri kimwe cyose, kandi tugomba kuba twiteguye kubicamo ndetse no kubaha Imana cyane. Ubuzima bwo kubaha Imana bukaba bunavuga ku bintu byerekeranye n'ubuyobozi bw'isi. Imana hari abantu yahaye impano yo guca urubanza kugira ngo tubashe gusobanukirwa ndetse no kumva neza ngo kubaha n'iki, ese bikorwa biti. Inzira z'Imana ni nziza, tugomba kwiga kuyubaha ndetse no kwirekera buri kintu cyose ikabasha kukigenzura, kuko nubwo byasaba ikiguzi kinini kuri twe, cyangwa se nanone tukumva yuko ibyo twakoze bigoranye nk'abantu, ku Mana biba bizarangira neza. Zirikana ko muri twese nta ubaho ubuzima bwiza 100%, kubera yuko twese duhura n'ibitugora, ariko kandi tukabasha kubishamo kubera Imana. Imana mu rukundo rwayo rukomeye izabasha kutuyobora ndetse no gutuma tubasha kwitaho cyane. Ese uri umunyeshuri uhagaze gute nonaha? Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ari mu magambo ahinnye izwi nka NEMI. Tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana, ukora subscribe hano kuri NEMI TV. Biroroshye cyane, ni ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona, ubundi ikintu cyose dushyizeho ukaba wa mbere kukireba. Ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi, komeza ubane natwe. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojiya, ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru nuko tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za Gikristo zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo wa@nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero 141 232 650 wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguhe umugisha.